Nirwo nshaka, nirwo father, nirwo mother, made in I don't want peace. I want problem always. Oh, no. Tugomba kumukurayo mwana. Manigis. Mubwira tukuntu zarambwiye ngo shidega ziramufata yo yo, ni umuraperi wa dance muri cyane cyo yo, muri cyane cyo pa pa pa. Izi Gucci, izi Gucci, izi Gucci, yeah. Uzagifata ukijigiji, ukijigiji, ikibazo ukijiguji, yeah. Cyangwa ni, No. Mutoni. Ariko kuko mwakabyara abakobwa koko baracyarya muto. Mutoni. Jesus. Jesus. God have mercy upon us. Abakobwa koko ubu baracyaryamye koko. Mutoni. Mutoni. Ani. Anita. Ubu koko izi sama mukiryamye koko? Ese papa, ubundi kugira ngo umuntu abyuke akora iki muri iki gitondo? None se si wambwiye ko ufite abashyitsi? No. Tugomba kumukurayo mwana. Mama warungu. Buriya nutamukura urambona. Unkubitira ibintu wagira we. Tumutemo comekera yifari bro. Vari wagira. Ugomba gufata imyuka warungu we. Sanita, harya umweru, harya ngo ufite umushyitsi bwoko ki? Mfite joro, araza kuza gusaba uyu munsi. Yego, mbese ntiwabyumvaga bite se papa? Numvisha azamvuzaho induru niryamye nyibere mu bitotsi. Nkawe wari ufite umushyitsi, iyo ubyuka kare ugakora imirimo hakiri kare. Ubu n'igihe babishyizeho aje ambyutsa yaranuyeho urugi. Mbese nkawe mukuru wari gukora icyo warigombaga kunzindura? Ubwo se nanjye mukuru ninde mukuru? Umuntu Ni bari wowe. gusaba. Numvaga uri kunsaba umwengo, genda urebe mu cyumba cy'ihene. Aha. Abakobwa b'iyi minsi. I don't want peace. Ubwo se uri kwivugisha gutya abakobwa b'iminsi wowe? Ubundi ubuzinda nirirwa amena muri uru rugo, uwo nguwo bari kuza gusaba si cyo cyari kuza kikabikora, ahubwo cyari kiri kunonganya ngo ngiye mukuru. Buriya ndakiruta ikintu kiri busabwe. Ubuse ubu ndaje ngo njye no gukoropa, nabonye cyabyutse cyandikishwa ku myenda ngo kibone iyo cyambara. Ko kubona uwo musore uri buza kumusura watumye ahinda kuriya, dore ko wagira ngo ni amazi yatuye. Sha, wasanga ari n'inkuba iri buze kumusura. Uzi ukuntu ari Mwambariye, mwambariye. Ngoja tugende. Mutema amaganja we. Mutema amaganja. Wenda yuko bari gusiga ni filime yari Bro, wakwisiriringa njyewe none. Oya, uriya muji agomba ku Batoto bagarara. Gende. Abantu bose bahise banaza. Njyewe ni njye mama. Ko bimeze wa. Tugiye kwa databukwe, nimundaburize. Wewe utema amaganja kugira ngo Noneho rero kambabwire ukuntu tugiye kugenda. Urumva? Ndashaka ko munkurikira. Inyuma. Urabona iyi pocket, urabona reba iyi pocket, reba neza. Niba ari umume Bwa nyacu bunaze hejuru bw'umusore wa kino. Naho twagiye. Twagiye nikagucu. Man, izi ubundi wowe iyi boro warorinze imitima. Ntayo inoze neza, wakiriwe neza fresh. Ubonye ko ndi kari. Umva mbabwiye ni munsi stress man. Nari ikigango. Ngiye kwizana icyana. Ahubwo se ni ikiyobe cyane. Menya ko iwacu dukunda ibizungu. Umva man. Urebeye kuri iyi si tuwe n'abantu benshi, sibyo? Dukunda ibizungu wakintu. Ibyo ntibikureba, sibyo? Ndashaka ko munsabira. Ari yewe, wowe, Gutemo se? Ndabona uhagaze neza. Noneho ngo tuze gato. Ariko ko Mama, iyi karuvati wambaye se? Iyi karuvati rero ndashaka ko umusaza urumva mwemeza. Urabona hari ikintu bita icyangwe. Noneho Sigoroye. Fata agakabuga menshi bro. Ndashaka kurumva, ndashaka ko umusaza nambona hasi hejuru. Ubundi hari ikintu bita fashion bro. Fashion. Okay, ngomu. Nagiye ukomeza kunsakuza. Turamutwara. Wabonye kwa data bukoze. Naze. Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Ukibona wize ikintu ukora kuvugana na papa man uhita ukarenga, sibyo? Ikintu mbasabye ni kimwe, twageze kwa data bukwe saa sita ubu. Ubu ikintu mbasabye ndashaka ko urumva buri muji wose nazanye hano nabo ari abasigaye inyuma, urumva? Nimundaburize man, kiriya cyana ngomba kukizana. Batonze ubundi hari ukuntu dukatira. Sawa. This man. God have mercy upon us. Abahungu tugende tugende Mombasa nka Kenya, niko tayari kushinga na Kenya. Tulijiwa na Afrika. Gira gira gira. Ndashaka ko mwicara kwa gatatu. Kuva mbarabure. Niko turi Abana wawe waje kuva mbarabure. Ndashaka iguci hano tuyitanga. Ndashaka abana kwanza nam. Yeah. Nagira vuba. Yeah. Goto. Kaba gakirimo ka. Gira witubihirize gira vuba vuba. Wowe nubona abaye. Toka guci inzira zanyu nzongera guca. Yeah. Guca. Toka inzira zanyu nzongera guca. Yeah. Wazicute. Ndazana icyana ndagitamo ndashaka kugira ndagisona ndagisona. Turagicyura. Ndashaka unamwindemo. Imbuto wa kintu. Nibitaba ngombwa n'ikibyanga turetse tugitera ibitugu tugitwara. Utwara iki cyane? Icyana wakiriye ntabwo tugisiga. Ntabwo tugisiga. Icara hano. Mutegura. Icyana tugomba Wagira green. Ndashaka kumanuka muri wa mugabo bita Nassim. Icara wakiriye. Nagutema nagitema cya igihaza. Ndamutwa. Natabukwe nahageze. Kambarabure kutwaje umwana, kambarabure kutwaje. Bashonesha bashonesha. Fiye twageze wana. Tugiye twahageze wa nta birabura. God have mercy upon us. Databukwe, databukwe, genda umushoneshe wa kintu, genda umushoneshe wa kintu. Cyagize ubundi nkawe waje gukora icyaha. Icara wowe, wowe urabona ntahaciye wowe. Kanze murabure neza, banza verifiye, verifiye ase. Ubu ngubu waje ukareba ukuntu ibintu biba bihagaze. Olivier rero naryo ubanza ryaba ricyashona wa. Urashona databukwe wa. Aba nibo bakwe. Ay, niryo viyose. Ani. Risuhuze mwana, risuhuze. Gute amazi? Risuhuze shasha. Biye nigweje wana. Nitange, nitange, nitange. Nigwe darugwe darugwe. Oya fata dumaye mumure mwamona. Ewana. Uri waneza wagiriwe. Oya. Mwari muri aho ariko. Hepfo y'uruto hari n'ibyana byinshi. Kumbona ari batonze we. Arya waje kunsabira ubundi. Uriya wakira. Wari warahisemo se ni uwuhe wakira? Cyangwa ni uyu? Uwe. Ndatwara. Agakipiti, iyi familia nayo ni kama nako kabisa. Naona kwakira abashyitsi kabisa. Bro, Jema numiwe wangu. njye ndashaka ko Vianney mu munyanya. Munyade warumiwe. Wabonye iriya mboga iri ku ruhande? Iruzuye. Iruzuye. Iriya ni umunsabira. Wa wundi twamuvuye ndashakira yo ku ruhande. Vianney ntabwo wanaguriza. Ntabwo cyane cyane. Urabizi kandi. Geto. Ndashumika. Nimanukira. Wasakurize. Oya, ndabato. Ari ikintu bita kubatoneka. Oji. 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 Nibwo viye kino kiviye nacyo ndi kubona kiri mu bizonga wakintu rwose viye nkuko ubishobora iki ni igipeti cyanjye cyakuze cyanjye mu gihe kigiye gushaka kuyikiza cyakizuzanya wakintu kigiye kujya cyambaye ubusa nawe urashobora ushaka nyina Motherfucker! Nawe uri inkumi zawe ariko zirabura mutemu motherfucker! Motherfucker sister fuck! Yeah, fuck! Yeah, Yeah, my niggas. Ubwo tukuze zaramwiye ngo kitego ziramufata yo ni umuraperi wa dance mu gitondo cyo mu gitondo cyo pa Yeah, izi Gucci, izi Gucci, izi Gucci, yeah. Uzagifata ukigigigi, ikigigigi, ikigabo cyabo kigigugi, yeah. Fata icyana cyawe ariko gifata ukibyirisha, ukibyirisha. Arya ni iki? Igitabo ushaka wawe. Ntabwo ukizi. Kwanza kindora kidakura njya gusaba. Arya ni iki yewe? Jaba, ni iki cyangwa ni iki? Ni iki cyangwa ni iki? Ni iki? Eh? Ni iki? Ni iki? Ni iki? Ni iki? Nawekeyemo iki wangwa? Ngende kureba uriya n'igihe warebye nyoko wakintu. Reba inyuma, reba inyuma, reba inyuma. Yeah! Urambona God have mercy. Icara hano rata. Stop. Urashona? Nzi ko nawe tuzaje kureba mukuru wanjye, ni njyewe waje. Si urarandi icyana kibi ko Imyitwarire yawe ndabona idashimishije. Gute se? Gusa umubyeyi arabibona ate n'igihe twariye twitegura? Ya, ni njye munigga uzwi na wose muri iyi karitsiye. Sibyo? Ni njye nuzi ujya wumva. Rastaman Maji. Ariko narumiwe mwuka byaramo. Ubu se uriya niwe batwaye noneho? Ya yo man. Yo man, Ubu se ko mwaje musaba Anita mukamutwaye Mutoni? Yo man ni Reka mbabwire rero. Yego Maji. Jewe nta mwana wanjye nabaha ndabona muri birara. Tumira kama naye hivyo. Nta mwana wanjye nabaha muri birara. Nimumvire no mu rugo ahubwo. Urumva ukuntu agusuzuguye wa. Fata hano munere wacu. Kaze nkunere ku kiviye. Mumbere mani, n'ubundi ndavuga mu kiviye tukoze umubyeyi. Sinzi niba ushobora ino G yanjye yarize irasohoka kaminuza, urumva? Ino G yanjye uri gusuzugura gutya uko wiboneye. Siko nawe, utamakaro ukuntu. Umusaza yarateruye. Sinzi niba ibyo uvuga ari ikinyarwanda. Mwana wa mama, Barumiwe. ifata ku munwa. Kama nawe yifashe ku munwa. Araterura ati mubiye wanjye ndagukunda. Mwana wa mama. Nyirawe wakize kino kivi. Umva vyo mu pepe umutu hasi. Uramutuka. No kugeke ya wundi yisa nka. Umwana wanjye ntabwo namubaha, ntabwo namubaha. Zana izo nkwano, zana izo nkwano. Muri birara. Zana izo nkwano mwana. Viye. Zana izo nkwano. Yagakunze icyana cyanjye kuzunga inkwano twakuzaniye. Twakoze cyane turabona. Mundereremo ndagutunye. Ihene nayikundaga, ihene nayikundaga. Ibyara babiri. Ihene ndayikundaga. Ibyara babiri, umwana wanjye urayibuka. Ndayibona. Ndayishona viye. Dore iki ni ikiziriko. Nayikundaga. Iyi ni ihene. Wabumvira na hene. Ihene iruzuye. Iruzuye. Iyi niyo nkwano bampaye. Viye niyo naguhitiyemo pe. Iki cyana ruriya bitaberanye. Ubuse iyi ko ari inkweto, iyi ni ihene. Iyo ni originali. Iyi ni ihene. Ni inzungu. Ni inzungu. Anita, Anita, Karame papa. Umva, aba bantu ni wowe wabazanye, ni abashyitsi bawe. Are mbabure mu rugo rwanjye. Bwira Mutoni ajyane nabo kuko ari wowe bahise bahitamo. Oya, ntabwo mbashaka mu rugo rwanjye, ntibagenda. Bwira Mutoni aho ari we ubajyana kuko niwe bahisemo. Cyana cyana Si wowe baje basaba. Mbese niba ari njye baje basabaga basubiye agatwara Mutoni. Viye. Viye. Ntabwo nagenda ubusozi. Ntabwo twamusiga. Ntabwo umukobwa wanjye ntabwo mumutwara. Do impano yanyu nimuyisubirane. Okay, igihe kindi ndimo ndakubwira Brad, urumva? Njye ndashaka ko natwe dukora akantu nyine karenze man. Karenze dushaka akantu ka barya Nagenda ubwire muze nimba harazi. Sibyo? Akantu nyine kagashya tu. Dore dufata nk'indirimbo urabona. Yego. Kugira ba. Sureba do yewe yari arimo aritegura cyampaye nka we. Sibyo man, icyo gitekerezo cyo Samson ariko nawe hano imbere ya kamera utugitekereza. Ukihagaze se ku maguru. Komera cyane. Natwe dukora akantu urumva igihe kintu ndimo ndavuga Brad twabisohora twatwa.